Reka nizere ko mumeze neza cyane mwebwe mudukurikirana hano kuri bikorwa official ikaze. Kevin Kade mu mushinga w'indirimbo na Alikiba mbere yo gutaramira muri Uganda. Inkuru tugiye kubagezaho turayikesha ikinyamakuru cy'inyarwanda. Umuhanzi Ngabo Richard wamamaye nka Kevin Kade ari kwitegura kujya gukorera igitaramo mu gihugu cya Uganda ku nshuro ye ya mbere. Ni mu gihe kandi mu ijoro ryo kuri uyu wa gatatu tariki 23 Ukwakira yagiye gutangira gukora ku ndirimbo afitanye na Alikiba. N'ubwa mbere Kevin Kade agiye gukorana indirimbo n'uyu muhanzi uri mu banyabigwi mu gihugu cya Tanzania uhora uhanganye na Diamond Platinum. Kevin Kade yagiye muri Tanzania asangayo producer Element nyuma yuko bakoranye indirimbo Sikosa na The Band. Muri iki gihe Element ari muri kiriya gihugu cya Tanzania, Element yakoreye indirimbo abarimo Alikiba, Harmonizer, Livan, Mario n'abandi banyuranye. Mu kiganiro n'inyarwanda Kevin Kade yavuze ko ari ibyishimo bikomeye kuri we kuba agiye gutaramira muri Uganda mu gihe ari no gukora ku mushinga w'indirimbo ye na Alikiba. Yagize ati Kevin Kade yagize ati kuri njyewe ni ibintu byiza cyane kuko Kampala tumaze igihe kinini tuvugana ariko tutaramenya neza aho igitaramo kizabera. Inyarwanda yahawe amakuru avuga ko kuva mu mezi abiri ashize Kevin Kade yemeranyije na Alikiba ku ikorwa ry'iyi ndirimbo kugeza ubwo amusanze muri Tanzania kugira ngo bakorane iyi ndirimbo bayisoze ibashe kujya hanze. Muri iki gitaramo kandi Kevin Kade azakorera muri Uganda azahurira ku rubyiniriro n'aba DJ barimo nka Roger, Keliba, V-Big, Alana, Santalana n'abandi. Alikiba asanzwe ari umuhanzi w'inshuti y'u Rwanda. Mu bihe bitandukanye agaragaza ko akurikirana gahunda zose zibera mu Rwanda, ndetse iyo bigeze tariki ya 7 Mata buri mwaka yifatanya n'abanyarwanda mu kwibuka jenoside yakorewe abatutsi. Kiba ari we Alikiba yavutse ku itariki 29 Ugushyingo mu 1986. Ari mu bahanzi bakomeye muri Tanzania, akaba n'umwanditsi w'indirimbo, ndetse azwi cyane na benshi kubera ihangana rye na Diamond Platinum kuva yatangira umuziki kugeza n'uyu munsi. Rero afatwa nk'umwe mu bahanzi bakomeye mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba. Niwe washinze kandi inzu ifasha abahanzi mu by'umuziki ya King Music Label, ndetse aherutse gushinga ibitangazamakuru yahurije muri sosiyete yise Clone Media Group. Indirimbo wamwibukamo Alikiba harimo izirimo nka Mwana Aje, Chekechaka, Chetketu, Cinderella, Nakishia Melembo, Usinesemi, Dushelele, Single Boy yakoranye na Joyade, Monziana, Luna Dunia, Mahaba, Mama yakoranye na Yivani, Chakachaka na Machimugu. Ariko kandi amaze gukorana indirimbo n'abarimo Pantula King, Sauti Sol, Mario, Kaligraph Jones, Sakodi n'abandi batandukanye benshi cyane. Navuga ko ari great achievement kuri Kevin Kade kuri projet afitanye na Alikiba, kuko ni ikintu kidasanzwe kuri we kuba agiye gukorana n'uyu munyabigwi mu muziki wa Tanzania, ariko wubatse izina rinini cyane rigafata cyane muri Afurika y'Iburasirazuba. Ni amahirwe akomeye cyane rero kuri Kevin Kade. Turi kubabwira ko afite n'ibitaramo muri iyi minsi hariya mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda. Ngayo nguko rero amakuru yaragezweho mu ruganda rw'imyidagaduro. Tubashimiye ko mubana natwe, ko mwadukurikiranye ibiganiro byacu, naho mu zindi nkuru ziri buze gukurikiraho. Ciao ciao.